Imirasire TV, isoko y'ibyishimo. Isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu. Kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma, abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Nashakaga kubasaba mbabwira kwihangana, kubera ko inkuru urukundo nyarukundo iri ku gitinda ukuntu. Ariko ikibazo nta kindi ni uko tuyikora turi babiri, rero undi tuyikorana kubera ibindi bibazo byo ku ruhande ntabwo akunda kuba hari. Ni ukuri bityo mujye mutwihanganira rwose, buri uko ibonetse tuzajya tuyibagezaho. Ni ukuri murakoze kubinyemerera. Ako kanya umukecuru namubajije impamvu yicaye aho mu masaha ya nijoro. Mu kunsubiza ntungurwa no kumva mbwiye ko aho ku muhanda ariho arara. Nkomeza mubaza impamvu arara ku muhanda, ambwira ko nta handi agira aho kuba. Umukecuru nahise mubaza inkomoko ye, ambwira ko atagira aho akomoka kuko umujyi wa Kenti warazambye ku buryo atazi aho yahera ashaka inkomoko ye. Umukecuru namubajije niba akomoka muri Kenti, ambwira ko akomoka muri Kenti, ariko Kenti ya kera atarayivamo kubwo kuba yari imaze kumubera ikirumbo. Uwo mukecuru numvise mugiriye impuhwe bitewe n'uburyo yari ari kubivugamo. Mubaza ukuntu abona ifunguro ryo kurya kandi ari aho ku muhanda. Ambwira ko yahuye n'abagira neza nkanjye bakamwitaho ahita abona ifunguro, ariko akaba yaramenyereye kurya rimwe na rimwe kuko yaba uwo gupfa aba yarapfuye kera cyane. Ariko buri uko ageze ku iherezo ry'ubuzima bwe umugira neza ahita aza akamuha ibyo kurya. Uwo mukecuru amaze kuvuga gutyo numva muri njye ngize agahinda. Ubundi mpita mbaza abamotari niba batari babizi. Abamotari bambwira ko kubimenya ntacyo byabamarira kuko atari we bakorera. Ako kanya umukecuru nese musaba guhaguruka tukajyana gufata ifunguro rya nijoro. Aranshimira cyane ambwira ko ngiye kumutabara kuko yumvaga ko uwo munsi atarawurenza, none ngiye kumwongerera indi minsi ikabaka 6 yo kubona isi n'ibyayo. Umukecuru amaze kuvuga gutya ari nako ndi kumuhagurutsa nanamutwikira igitenge cye mubaza ibyo ashaka kuvuga. Ambwira ko iyo yariye rimwe mu minsi 5 biba bihagije, ku buryo ku munsi wa 5 uturutse kuwo yaririyeho aramutse ahagejeje ukurikiyeho bari uwo gupfa yishwe n'inzara, akenshi aribwo akunda kubona abagira neza. Akomeza ambwira ko bisa nkaho Imana hari ikintu gikomeye ishaka kumwereka, kuko iyo agiye gupfa urupfu arureba imbere y'amaso ye ihita imukiza. Namubajije niba aheruka kurya mu minsi 5 ashize. Ambwira ko iminsi yari ibaye 3. Numva birambabaje cyane nibaza abantu baba ku muhanda akamaro kabo. Niba badashobora kubona umuntu nk'uwo ko ababaye ngo bamugurire ibyo kurya ubundi yigendere. Nese nshimira Imana itumye ngera ku rukiko rukuru n'amaguru, mvuga ko ariho ngiye gutegera moto. Kuko nta kabuza niba uyu munsi Imana yari yagenye ko ari njye uri bugaburire uwo mukecuru, iyo mucaho nari kuba mukatiye urwo gupfa. Mu minota mike twari tugeze kuri restaurant batanga ibyo kurya. Umukecuru ndamwicaza musabira ibyo kurya ubundi atangira kurya yishimye. Umukecuru yasoje kurya mbona rwose atandukanye n'uwo nabonye atararya. Mpita mbona ukuntu inzara ari akagabo kadakorwaho, waba ukomeye cyangwa se udakomeye ikagufata mugahangana kugeza igutsinze. Umukecuru yamaze kurya nkora mu mufuka ndishyura. Mpita mubaza nyirizina ahantu yari atuye. Ambwiza ukuri ko atahibuka kuko nyuma y'igihe kinini atagera mu murwa wa Kenti yasanze harahindutse. Nibajije ukuntu umukecuru ndamusiga aho ngaho kandi abantu baho nta bugwa neza bagira, kuko n'abamotari bakora ku mafaranga buri kanya bari bamwirengagije babishaka kandi bamubona. Mpita nibuka ko ngiye kureba Derika bityo ndamutse mujyanyeyo bashobora kumucumbikira mu gihe wenda tuzamenyera neza ibye. Nuko mpita mfata umwanzuro umukecuru mubwira ko ngiye kumushakira ahantu ho kuba. Ambaza niba nkomeje mubwira ko byaba byiza kurara mu nzu aho kurara hanze kuko bituma usaza vuba. Umukecuru namaze kumubwira gutya atangira kunsingiza. Mbura uko mubwira ko yareka kunsingiza kuko ntazi niba mama Derika na papa we barabyemera. Nuko ndamusindagiza ubundi dusohoka muri restaurant. Abamotari bahita baza badusanga batubaza niba hari aho turajya.
numva ngize umujinya nshaka kubabaza ko batabajije umukecuru agiye kwicwa n'inzara, ariko kuko ntabaza amasura ntekereza ko wenda abo baje batamuzi ari abandi. Ako kanya nababwiye ko ngiye Retine, mbabaza amafaranga nishyura barayambwira, ariko ndebye ayo nsigaranye nsanga ninyategesha moto ebyiri arasigara adashobora kungeza kuri Moriya ngaruka ntashye. Ariko niyemeza ko ningera kwa Derika ndabwira mama wangurize nzayamusubize. Mpita nicaza umukecuru kuri moto nsaba umumotari kumugendesha gahoro kuko atameze neza, nanjye mpita nicara ku yindi moto ziratangira. Iminota 45 twari tuhageze. Umukecuru mukura kuri moto kuko nari navuyeho mbere, ubundi nishyura abamotari amafaranga yabo. Bamaze kungarurira baragenda, nanjye nzamukana umukecuru tugenda tugana kwa Derika. Mu kugera ku irembo mbona itara riri kwaka, ngenda ngana ku muryango ubundi ndakomanga. Maze gukomanga ntegereza akanya gatoya numva nta muntu uje gufungura. Nongera gukomanga noneho negamye ku rugi, ariko nkimara kurwegamaho numva ntago rufunze ahubwo habuze gato ngo ngwemo imbere. Nuko mpita nihakaribu ndinjira, umukecuru nawe mufashe akaboko. Mu kugera muri salo ntungurwa no kubona hajagaraye cyane. Subije amaso inyuma neza uko hari hameze ubwo mpaheruka, mbona wagira ngo kuva icyo gihe ntago haratungana kuko nta muntu nahabonaga. Ubwo nese ndeba intebe zihari, ndeba akamatera njye na papa wanjye twararagaho karambitse mu mfuruka y'inzu. Nuko ntangira guhamagara Derika mu ijwi ritoya ariko ntihagira umuntu unyitaba. Ndebye umuryango winjira mu cyumba kimwe mbona usa n'urangayeho gatoya. Ngenda nkusunika gake cyane, ndebyemo imbere nsanga harimo uburiri kandi buriho byose. Mu kugira akantu kameze nk'ikika ngo njya no mu kindi cyumba mbona harimo uburiri, ariko ndebye ibijyanye n'imyenda mbona nta myenda irimo. Mu kugaruka mu cyumba navuyemo nabwo mbona nta myenda irimo ndetse nta n'igikapu kirimo. Mpita nibaza niba ba Derika bibwe biranyobera. Nese nkiri umutima hamwe ntekereza neza mbona ko byanga byakunda bashobora kuba bibwe, noneho bakahava birutse ku mujura bose. Ariko nibaza umujura waje kwiba agasiga televiziyo muri salo akajya gutwara imyenda, mbona ko ibyo bintu atari amahoro. Mpita nsaba umukecuru kwicara aho ngaho nkareba hanze uko byifashe. Ubwo nta kindi natekereje uretse kuba wenda baba bagiye mu nzu aho twari dutuye. Mpita manuka niruka cyane ngerayo nsanga nta muntu n'umwe uriyo. Mu kwibaza ibibazo byinshi mbiburira ibisubizo dore ko nta n'umuntu nari mfite wo kubaza. Ndamanuka ngera mu muhanda nongera ndatambika kugeza nzamutse ngaruka kwa Derika, nsanga umukecuru arimo gusinzira. Ubwo umukecuru nese musaba ko yajya mu cyumba kuryama. Mubaza niba atabanza gukaraba, ambwira ko aramutse abonye amazi naba mutabariye ubuzima. Mpita nkata mu cyumba kindi kitarimo uburiri mpasanga ibikoresho by'isuku byose. Ubundi mfata amazi nyasuka mu indobo kuko niyo nabonye hafi. Umukecuru mpita musaba kujya kucyogeramo kuko nabonye wagira ngo barahogera. Ni nako nari mpangayitse cyane nibaza ba Derika baramutse bansanze navogereye inzu yabo uko byagenda. Ariko numva ko ndabasobanurira nta kabuza baranyumva. Mu minota mike y'umukecuru yaramaze gukaraba ansanga muri salo akenyeye igitenge, ambwira ko rwose ari kumva wagira ngo arazutse. Ubundi musaba kwinjira mu cyumba akaryama, ngakomeza gutegereza abaho mu rugo kuko hari ahantu bagiye. Ubwo yamaze kuryama icyumba aryamyemo negekaho gatoya. Nicara muri salo ari nako ndi kureba ku isaha. Mu kanya gatoya saa sita ziba zirageze, mbona ko byanga byakunda hari ikibazo gikomeye cyane. Ese nibaza uko ndabigenza n'indamuka nsize umukecuru w'abandi mu nzu bakamusangamo, wenda ugasanga bibaye bibi. Nanone nibajije ndamutse ntagiye ku ishuri ejo bakambura byambana ibindi. Mpitamaga gufata gahunda yo kujya kwiga, ubundi nkazagaruka ejo kureba uko bimeze. Namaze gufata umwanzuro mbonye ba Derika badatashye, mpita nshaka ikaramu n'urupapuro ngira amahirwe ndabibona. Mpita nandikira Derika urwandiko ngira ngo ndushyire hafi basi narubona bagasanga umukecuru mu nzu ntibagire ikibazo. Nuko ndamwandikira mvuga nti, Derika, ni umukunzi wawe, unyihanganire nageze hano nje kukubaza ikibazo wagize ndakubura, bituma mpangayika cyane birenze kandi narinzanye n'umushyitsi ngo ubu mumfashije kumwitaho, none musize mu cyumba ntekereza ko ari icyawe, ntugire ikibazo ubwo utari ku ishuri ejo nzagaruka kukureba, ni umukunzi wawe. Nanze gushyiraho izina kuko nari mfite icyizere ko Derika azi umukono wanjye, kandi nizeye ko adafite abakunzi benshi ku buryo yakwitiranya ibintu.
mu gihe njyewe umuntu anyandikiye ngo ni umukunzi wanjye ntashyireho izina, icyatuma mumenya gusa ni ubutumwa yaba anyandikiye, wenda bijyanye na gahunda dufitanye. Bivuze ko n'uwagerageza kunyandikira atari umukunzi wanjye, natekereza ko ari umwe mu bakunzi banjye unyandikiye. Ako kanya namaze kurusiga mpitamo kubyutsa umukecuru ngo mbanze muvugishe, mubwire ko ngiye nkazagaruka kumureba ejo. Umukecuru nkimara gufungura urugi mbona ahise ashigukira hejuru, atangira kumbaza niba ari umuhungu we utashye. Mubwira ko atari umuhungu we, ahubwo ari njye uje kugira ngo muvugishe mbere y'uko ngenda. Umukecuru namubwiye gutya ambwira yiruhutse ko yarageze ngo ni umuhungu we utashye, nuko ambaza aho ngiye muri icyo gicuku, mubwira ko ngomba kuba ndi ku kazi ngomba gukora. Bityo umuntu uri bugere aho ngaho akamubaza uwo ari we, amubwira ko ari umwuzukuru we. Nahise ntekereza Derika n'umuryango we bamuramutse bataje, nyirinzu agasanga umukecuru aho ngaho. Umukecuru mpita amubwira ko arahamusanga, nasanga ari nyirinzu amubwire ko umwuzukuru we yagiye kuzana amafaranga yo kwishyura inzu. Nuko amaze kubyumva ambwira ko nagira akazi keza kandi ari kunshimira cyane, kuko nyuma y'igihe nongeye kumutuza mu nzu. Mubwira ko nta kibazo, bityo ngiye gushyiraho urugi nawe ashyiremo afunga, ubundi tuzabonane mvuye mu kazi. Ubwo umukecuru anyifurije imigisha, mva mu rugo kwa Derika ndagenda. Ngenda ibitekerezo ari byose kugeza ngeze mu mujyi, mbona amafaranga nasigaranye noneho ashobora kungeza kuri Moriya, ubundi ninjira mu kigo. Mu kumara kwinjira ngenda nk'umunyururu ucitse gereza kugeza ngeze imbere y'aho turara. Mu gihe ngiye gufungura numva umuryango uri gufunguka. Ako kanya nese nitsimba ku gikuta nkingiriza uvuye mu muryango, ariko nta kabuza wari gusohoka arebye ku ruhande yari kumbona. Nuko amaze gufungura mpita nikanga, kuko nasanze ari ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri, animateri wacu. Ubwo mu kumfata ntangira gutitira amaguru, noneho biba bibi cyane. Akomeje guhagarara aho ngaho mpagaze inyuma y'agatangira kuvugira kuri telefone. Yatangiye ahamagara umukunzi we, batangira bavugana ko amukumbuye cyane, ariko amasomo agatuma atabona akanya ko kujya kumureba. Umukunzi we ntabwo nzi ibyo yamusubije, nuko umuyobozi amubwira ko amukumbuye cyane, ku buryo ari kumva yagenda bakiraranira. Undi yaramusubije maze umuyobozi avuga ko afite amatsiko y'ukuntu aryamye yambaye. Undi aramusubiza maze umuyobozi ahita amubwira ngo asigaye amwigana, kuko nawe arari yiyambariye boxer gusa. Bityo rwose ari kumva akumbuye kumubona muri iyo shusho. Njyaho narindi niko nakomezaga kugira ubwoba bwinshi cyane, kuko kunyeganyega gatoya cyane ngo ninjire mu muryango byari kumbana bibi. Agahita abona ko ntambaye imyenda y'ishuri, maze yamenye uwo ndi we, cya cyaha njye na Santoyo twari turi kuzira kikabona nyiracyo. Si nibyo gusa kandi nari maze no kumva amabanga ye n'umukunzi we, ku buryo amenye ko nayumvise atari kunsiga amahoro. Uko yakomezaga kuvuga niko nanjye nakomezaga ntera intambwe bucece ngira ngo negere umuryango. Ariko timba yanjye uburyo yari ifite amenyo yo hasi kandi ari kuri sima na buhoro cyane yarasakuzaga. Nuko mpita negera umuryango nibwira ko atari kundeba, ubundi mfunga umwuka maze ninjira bucece, ariko urugi mpita ndukomaho ruravuga. Ako kanya mpita numva umuyobozi asa n'uwikanze, ndabyumva kuri telefone, ndetse ahita abwira umukunzi we ngo reka arebe ikibaye mu kanya gato bongere bavugane. Ubwo nanjye nahise nitsimba hagati y'urugi n'igikuta. Umuyobozi ahita yinjiza umutwe mu muryango ngo arebe niba hari ikibaye. Neza isura ye ndayibona imbere yanjye, turarebana. Mpita menya ko ibyanjye bindangiriyeho. Mu gutungurwa kwinshi mbona asubije umutwe inyuma, ubundi asubira hanze ahita ahamagara abwira umukunzi we ko nta kintu abonye, ngo yaragize ngo ni umunyeshuri ubyutse. Mpita mbibona ko we kuko yari amaze kureba muri telefone abona ubusa, mu gihe njye nari maze umwanya mu mwijima namurebaga neza cyane. Ako kanya amaguru nahise nyabangira ingata, ariko ntakoze ibirenge hasi. Kuva kuri arikove ya mbere kugeza ntuje, ngeze ku ya 8 ninjiramo, kuko nararaga hasi mpita ndwana no kwicara ku gitanda nkuramo inkweto n'imyenda. Ubundi ngaruka hanze ngo ndebe ko akiri hirya ku muryango ujya hanze. Nanjye mpita nca mu muryango ujya aho twogera mpamanika ya myenda, ubundi nsubira mu buriri ndaryama. Namaze kuryama ndiruhutse, ari nako ntangira kwitekerezaho neza nibaza ibintu ndimo. Ariana aramutse abimenye ukuntu byamubabaza, ariko nanone mbona ko nta yandi mahitamo mfite, kandi kuri iyo nshuro noneho ku munsi ukurikiyeho ntago nari kubura kujya hanze kugira ngo ndebe ko umukecuru nasize kwa Derika ameze menye n'ibyabaye kuri ba Derika.
Nakomeje kwitekereza hari nako nsekera mu matamatama neza, nseka abanyeshuri barimo kurota. Bamwe barota abakobwa bakunda mu kigo, abandi barota barwanira ibiryo. Gusa kubera kunanirwa mpita nsinzira, nongera gukanguka mbona umuyobozi ushinzwe imyitwarire ampagaze hejuru, mubonye ndikanga. Uko akomeza kunyitegereza nkumva ndi kubura umwuka, ahita ambaza impamvu naryamiriye, mubwira ko ntamenye igihe bwakereye. Ambwira kwambara imyenda vuba nkajya gukora isubiramo. Nahise mubaza impamvu ndajya gukora isubiramo kandi bagiye muri siporo. Ambwira kureba ku isaha ye anyereka kuri telefone. Mbona amasaha aho ageze ari igihe cyegereje kujya kunywa icyayi. Ntungurwa n'uburyo ibintu byose byabaye ndyamye ntihagire n'umunyeshuri umbyutsa. Ariko sinabishidikanyaho kuko bose baba bashaka ko ngwa mu ikosa. Umuyobozi yambwiye gutya, ambwira ko ninongera kuryamira tutazakiranuka, ahita agenda. Byumvikane ko kuba abandi baryamye saa 3 njye nkaryama saa 7 tutari kubyumva kimwe ndetse tutabyukira kimwe. Nuko kuko nari naraye noze sinasubirayo, nambara imyenda y'ishuri ubundi njya kwiga. Nkigera mu ishuri bahise bakubita icyuma kujya kunywa icyayi. Tujyayo ubundi abajya mu masuku bajyayo, nanjye mbonye nta hantu mfite ho kujya, mpita njya ku bwiherero kujya kureba Santoyo niba yatangiye. Nahereye ku bw'abakobwa mbona Santoyo ntawe uhari, manuka ngana ku bw'abahungu mubona afite amazi n'umukoropesho agenda aseta ibirenge. Mpita ngenda mwegera, mbonye atangira guhekenya umutsi w'iryinyo, maze arambwira ati ndakubona mwigisha we, uje kunkinira ku mubyimba se? Santoyo ndamusubiza ntariko se muvandimwe, kubera iki buri gihe ibintu bibona mu ruhande rubi? Aransubiza ati ntabibona mu ruhande rubi se, ikiza cyawe muri Moriya ni ikihe? Mpita mubwira nti ntago nje hano guterana amagambo nawe, gusa ushatse wareka tukabana, basi ukazanyanga twaratandukanye uyu mwaka urangiye, naho ubundi nje kugufasha gukora amasuku ko kwitangira n'ubundi byatangiye igihano tugifatanije. Santoyo ahita avuga ati bikore n'ubundi ni wowe ubikwiriye. Mpita mubwira nti ese Santoyo, papa wawe aramutse yakiriye raporo ko wifata nabo ugahabwa ibihano yabyishimira? Ese ubundi ubungubu umuyobozi w'ikigo ntiyanga kubimubwira ku bushakera? Santoyo ahita avuga atazibeshye se agerageze kubunza umunwa arebe ko ntazawuca. Ndamusubiza nti urakoze cyane kumbwira ko papa wawe umutinya, gusa nukomeza kwifata gutyo hari nubwo nzabimubwira. Santoyo ahita avuga ati niba wifuza iherezo ku buzima bwawe uzibeshye. Njye na Santoyo twakomeje guterana amagambo, mwaka umukoropesho ndamufasha, nakubanza ari we wamfashije. Turangije iz'abahungu tugana kuz'abakobwa ari nako tuganira. Arambwira atari kubundi urimo kunyihomaho utekereza ko naba inshuti nawe? Santoyo ndamubwira nti oya, ahubwo nyamara urebye neza wasanga ubushuti ari wowe ubukeneye kuri njyewe, kandi mu minsi iri imbere uzabona ko nkeneye. Gusa njyewe urisanga kuri njye igihe cyose uzabaho ko uzaza unsanga. Santoyo ahita avuga aho kugusanga nava muri Moriya bikagira inzira. Ndamusubiza nti ibyo tuzaba tubireba. Santoyo ahita ambaza tutangiye kunyigana se? Santoyo yavuze gutyo ndamureba ndaseka, nawe araseka, bigaragara ko ako kajambo mwibye nawe kamukozeho. Ubwo icyamusekeje nta kindi ni ibitekerezo aba afite yari kukavuga, nuko yumva bizagenda igihe tuzaba tubireba. Nuko mu kugera mu bwiherero bw'abakobwa turahakora, gusa kuri bwo naramufashije kuko ntazi aho yakuye imbaraga. Twarasoje twanura ibikoresho ubundi tujya mu ishuri. Mu kuhagera Anderson atangira kubaza Santoyo impamvu atari kuvuga ko ari kunuka, kandi nawe yavuye mu bwiherero. Mpita mubwira nti Anderson ntabwo ari byiza ko ikintu kibaye kuri mugenzi wawe cyatuma umukwena, kubera ko uyu munsi ikintu cyamubaho nawe ejo kikakubaho, ugasanga abagakwiye kukuba hafi bari kugukwena, kandi abantu wari wiringiye iyo bagutaye bituma umutima wawe utaba hamwe, ubundi ukabura uko utekereza. Anderson ahita avuga turakoze cyane kuri iryo somo umpaye mwigisha we, gusa ngiye mvuga ibyo mbona kandi nta mpamvu yo guceceka, ntanjye ninkora amakosa muzankwene rwose. Ndamusubiza nti igihe kizakwigisha. Ako kanya Kirisera yaje mu ishuri mbona arakaye cyane, ansaba kujya kuvuganira nawe hanze. Ndamukurikira. Tugeze hanze arimo gutamarira ambaza impamvu najya gukora amasuku mu bwiherero kandi ntari umuntu uciriritse.
mpita mubaza nti umuntu uciriritse se ni umuntu umeze gute? Christella ahita avuga ati nyine umuntu uciriritse ni nka ba bakozi bakora amasuku, abahinzi, aborozi n'abafundi ndetse n'abayede, ariko wowe ujye umenya ko uri umuntu wo hejuru. Ikirenze n'ibyo ukundana n'umwana wa chairwoman wa company ya mbere mu gihugu. Ese koko wumva gute ari kunsebya? Ndamusubiza nti nkubwira ikintu utazi cyangwa se ukaba ukizi ahubwo ukaba ukirengagiza. Christella ahita ambwira ati mbwira ndakumva. Ndamusubiza nti abantu mwita ko baciriritse mwe mubayeho kubera bo. Ikirenze n'ibyo kubura umwana wa chairwoman ntabwo bikuraho ko company yanyu igizwe n'ubuhinzi, aho ibiribwa byasaruwe bitabonetse mwahita mugwa hasi. Christella ntakubeshya urambabaje cyane ku buryo ntazi uko nakubabarira, kubera ko papa wanjye na mama wanjye bose ni abahinzi. Rero ndumva kuko nciriritse nta kintu naba ndi gukorana nawe, genda usange ambasantoyo abana ba minisitiri mama, ariko mu byanjye mubyemere ikintu cyose muzashyira mu kanwa kandi kikamanuka mu nda kizaba cyarakozwe n'abantu baciriritse. Wareba neza ugasanga ababikora nibo barenze, ahubwo mwe mubikoresha mutabivunikiye akaba ari mwe muciriritse. Ngaho rero reka njye nawe ntago turi mu rwego rumwe, ndeka ujye kureba abo ku rwego rwawe. Namaze kubwira Christella gutyo mbona agize umujinya, agiye kugira icyo ambwira bahita bakubita icyuma, mpita mureka ngana ku murongo batubwira ibyo batubwira ubundi tujya mu ishuri. Saa sita zimaze kugera twagiye kurya, ntangira kwibaza uko ndasohoka ikigo uwo munsi. Nigira inama yo kujya ku muyobozi w'ikigo nkamusaba uruhushya, ariko nibaza ikintu ndamubwira gituma njya hanze y'ikigo. Nikuyemo ubwoba ngenda njya ku biro bye, ndakomanga mpaka aribo mu kwinjira nsaba kwicara nkamubwira icy'ingenzi. Umuyobozi mubwira ko Derika wiga mu mwaka wa 6 ishuri rya kabiri atari kuza ku ishuri, ndetse nkabana n'abantu ntago babyitayeho, bityo yampuruhushya nkajya iwabo ubundi nkareba ikibazo yagize. Umuyobozi namubwiye gutyo mbona asa n'utunguwe, nta gushidikanya ahita ambwira ko ampaye uruhushya, amasaha yo kujya muri siporo ngende mbwira ushinzwe imyitwarire arumpe rwanditse. Ambwira ko kandi nimva yo mpitamo ha raporo uko Derika namusanze. Naramushimiye cyane ubundi nsohokana ibyishimo byinshi cyane. Nsubira kwaga amasomo agenda neza kugeza nimugoroba. Amasaha ageze ntiriwe nkuramo impuzangano mpita njya gushaka ushinzwe imyitwarire. Ngeze aho akorera ndamubura, nibaza ataje ukuntu nabigenza, kandi nari mbonye amahirwe y'imboneka rimwe ntazongera kubona yo kujya kureba amakuru ya Derika n'ibyabaye ku muryango we. Nababona bakambwira ko uko muri rya joro byaje kugenda, nkanamenyeraho ko bazi umuntu watwitse papa wanjye. Nategereje iminota 30 umuyobozi araza, mpita ambwira ko nawe babimubwiye. Afungura ibiro by'ararumpa rwanditse, mubwira ko nkeneye amafaranga yo gukoresha nk'itiki bityo mfungurire njye kuyafataho ndara. Yarafunguye ubundi ndinjira, mpita ndebayo nari nasigaje nijoro, nkuraho yo kugura indi myenda, ariko nibazaho ndayinyuza biranyobera, maze kuyatora ndasohoka. Ariko nkigera hanze mpita nigira inama yo kuba nahindura inzira, nk'igihe nshaka gucika ninjoro basi nshaka inzira ya hafi. Mbona inzira ya hafi yaba ihari ariyo kwinjiraho twanika imyenda tukanahakarabira, ubundi nkurira igipangu kirekire cyane nkagwa inyuma mu murima w'ibigori bihari. Maze kuhabona neza mpita nsohoka mu kigo nyuze ku muryango usanzwe kuko mfite uruhushya. Mpita ngera ku bamotari musaba kunjyana. Mu kanya gato nari ngize retine. Mu kugenda ngana kwa Derika nageze mu mbuga yaho hanze, ntungurwa cyane nibyo ndi kubona, nibaza niba byaba ari byo cyangwa se ari ibyifuzo byanjye. Kuko nkihagera nahise nkubitana amaso n'umukecuru yicaye imbere y'imbabura iri gucumba umwotsi, bigaragara ko atetse. Nagira ngo mbamenyeshe ko dufite indi nkuru yitwa Icyobo cy'Ubugwaneza twatangiye kubagezaho. Iyo nkuru urayisanga kuri channel yitwa Imirasire TV 2, akaba ariho yose izatambuka. Nanagusaba kugira uyu muhate twayishyizeho kugira ngo iboneke, wadufasha rwose ukajya kuyumva kuko uretse n'ibyo ni nziza. Linki iri hano hasi muri description, cyangwa se iki gice nikirangira urahita ubona Icyobo cy'Ubugwaneza ukandeho uyumve, ntiwibagirwe no gukanda kuri subscribe kugira ngo iyo nkuru uzayikurikirane yose, ndetse n'izindi zizahanyura n'ubundi ninjye uzabuzihanyuza. Murakoze murakarama.